muri ibihe bihimwa n'ibindi bihe nuba n'iki gihe uri murarira ukabona ntugipfuyemo tegereza nyamatsiko ikindi gihe kirimbe haleluya wowe tegereza nyamatsiko nimba udafite isezerano ryo gupfukindutse iby'imana biryana muri rumbo uri ku ifishi y'abakozi z'agahinda mfite barimo baravuga ngo turambutse ako umuntu yambuka ari umusongare wambukanye icyo usize icyo usaho yamushyira muri analize mwana ndashimira imana ko mu isi yababaho mu bantu baziranye n'umushumba wanyu aziranye n'abantu ndatekereza telefone irimo abantu batari munsi ya 500 cyangwa 400 kugira ngo ntoranywe muri hano cyamwapfuye kugira ngo ntoranywe ijuru ryicaye riratekereza ninde muntu ukwiriye gusoza umwaka ndetse ni guverinoma yateranye iritonde ibona mu gihugu cy'u Rwanda kongera East Africa yose gushyiraho umugabane w'uburayi uyu mugabo afite ubushobozi bwo kwerekwa guhamagara n'undi muntu agatega indege akaza akarihagararamo kubera ijambo ryiza rivuga ngo nzagendera muri mwebwe nkorere muri mwebwe mumbere abahungu n'abakobwa ijuru ninge ryemeye ntabwo ufite imbaraga zibirwanya ufite n'imbaraga zibisubiza inyuma bajije kameramani nise waje guterana waje gusenga waje gukamera ni ibintu bitatu urampamo kimwe naje gukamera ntukamera ntawe uhari yasibye bugiye siyageze yitaye kandi ko kwambwije ukuri natwe ntabwo twaje guterana twaje gusenga gusenga nibyo bigira icyo bihindura ariko abaterana no hari hanze mu kabari wasanga hari abateranye no mu gisopu ubu barimo abantu baje gusenga tuvuge ngo amen rero nta kintu kiryoha nko kuvugira imana ihibereye rero nimba imana yantoranije ikanshima bakabitegura igihe kinini bantegereje imyaka myinshi nkashyirwa ku rutonde nkemezwa n'igihugu cy'isi n'ijuru mbabarira unyubahira amavuta nanjye ndi bukubahe wihangane nawe uzagerwaho ariko yarebye isanga uyu wa gatatu n'uwanjye ntabwo twari kurwanira jya wihangana ukorere mu gihe cyawe none icyo ushoboye aba ari icyo ukora kandi buri muntu agusumba bitewe n'icyo ahagazeho ese wumvuze nabi hano umuntu nakurusha amavuta ujye wemera hano ubwo ari ngombwa ko tubikumvisha uriya mushumba ndamwubaha yaranyoboye mu Kagarama akajya yirondorera iteraniro umwana w'umuhungu atarafatana mikoro atucuruza amacupa nkaba ndeba byari zikaraga imbere naza abantu bakaza bagapfukama aya mavuta imana yanyaze Kagarama ikayabagabiza nimutamwubaha ngo muyubahe n'ubundi zamukuraho imujyana ahandi ntabwo ikenya uruziga kenya za murabyemera aho uri niho wahoze akazi ukora kangana n'amashuri wize nangize ngo uri kumpinga ni umwaka naboneyemo abantu urujya n'uruza ni umwaka buri wese yicaye akajya ndeba aryamye ubyutse ntabwo mbabeshyara muri hano wese yararebye mama Vanessa wavuze wagize gute nta kibazo byari ngombwa kuko ninjye wari ugezweho erega buriya abantu bavuga ngo ni ikiraka tuba twatanze ku bashomeri nuba n'umuntu akwadukira ukabona arakuvuze nta kuzi nta mwahuriye nta buhamya si umushumba w'ushumbye nk'uriya yakuyoboye ntiyakwakiriye ukabona ko ngo ni ikiraka wahaye iki abashomeri namwe mwari mu bashomeri koko mutanyikirije ese ko mucecetse mwarimu Yesu nashimwe cyane ndacyari mama Vanessa ndi umukristo nkomeje urugendo rujya mu ijuru nta kibazo mfitanye n'imana ndi kumwe n'umuryango wanjye dutuye i Kanombe umushumba yahageze imana imuhe umugisha ndinze kunyagirwa hanyuma rero mutware yarabizi ko ndi buze murakirizo ntacyo se zabo bavandimwe bake Eric nasize ari umuntu ukunda ijambo ry'imana cyo koza nsenge isengesho ry'umwaka iri ryo ndaryambukanye hari ibintu arituye ntazongera gusengera izo guverinoma zose yavuze byanga bikunda ubu i Kanombe zirimo zirakora
Habron mushumba yaba senze ngo nongere nsubira inyuma njye kwitagangaza ngo mana ngo guverinoma ugose nabantu afite ubugorye mu mutwe umushumba nimba senze izerere mu isengesho agusengeye vuga uti ibintu umushumba niwe wabisabye kandi nkwibutse ko utapfa kugera kwa general udafite izindi nzego waciyemo uri yaradukomangiye kuko abifite mu bushobozi haleluya aradukomangiye rero nimba komanze tukaba duhawe promosiyo yuko duhawe ibintu byose uzi byamunyuzemo nimba ari uri maso hindura page ushyireho vi ufate ibindi bishyashya no mu rwego rw'uko ngena maze gucakira ko hari ibintu guverinoma zirimo gukora mu bana yagezemo mu kwambere simfite ikibazo hari utuntu twinshi imana yakemuye mbabarira duhurire mwaha turebe ikindi kintu runaka 2024 twambukanye iki n'iki imana ishaka wowe waje ni wowe imana yari ikeneye vuga ngo niyizi hanyuma ureke dufate bibiliya dusome ijambo ry'imana kugira ngo nze gusigaza wa mwanya we nk'umushumba bigende neza turasoma mu gitabo cya Yosuwa ibice bibiri harya hari abantu bo bakurikiye amateraniro mushumba ubwo bari hanze natwe turi mu nzu si byose abantu bari hanze turabasuhuje natwe tubaye turi mu nzu hano tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yosuwa ibice bibiri ndasoma mpereye ku murongo w'8 titre iravuze ngo basezerana uko bazabigenza haravuze ngo nuko mwahabuze ndabibona mugiye kunkoza isoni imbere y'abadiaspora ni page 208 gitabo cya Yosuwa basezerana uko bazabigenza nuko batararyama uwo mugore arurira abasanga hejuru y'inzu abasanga hejuru y'inzu arababwira ati nzi yuko Uwiteka bahaye igihugu kandi mwaduteye ubwoba ndetse abari mu gihugu bose mwabakuye umutima kuko twumvise uburyo Uwiteka yakamije inyanja itukura muyigezeho muva muri Egiputa nibyo mwagiriye abami bombi abamori bo hakurya ya Yorodani Sihoni na Ogi abo mwarimbuye rwose tubyumvise uwo mwanya imitima yacu ishya ubwoba nta muntu n'umwe mutakuye umutima kuko Uwiteka Imana yanyu ariyo Mana yo hejuru no hasi mu isi none 12 uhaca akarongo ndakwinginze niba ufite bike cyangwa hazikane mu mutwe wawe none ndabinginze ni mu ndahiro Uwiteka ko muzagirira neza inzu ya data nk'iyo mbagiriye mu mpa ikimenyetso cy'ukuri yuko muzarokora kurikirana aba bantu data mama n'abasaza banjye n'abarumuna banjye n'abo bari kumwe mugakiza amagara yacu ntidupfe abo bagabo baramusubiza bata amagara yacu mukijije natwe tuzabitura gukiza yanyu nimutatubura Uwiteka namara kuduha igihugu tuzakwitura ineza n'ibyukuri ushaka kumenya uko filime yarangiye uze kubikomereza mu rugo hanyuma tugende mu isezerano rishyashya 19 Yohana murongo waho bice 19 umurongo waho wa 17 asohoka yiyikorereye umusaraba agera ahantu hitwa Inyabihanga mu Ruheburayo hitwa Igorogota bamubambanaho n'abandi babiri hirya hino Yesu ari hagati ijambo hagati wahancira akarongo se byagukundira we mwayobye bamubambanaho n'abandi babiri hirya hino Yesu ari hagati Pilato yandika urwandiko arushyira ku musaraba rwanditswe ngo Yesu w'i Nazareti umwami w'Abayuda urwo rwandiko benshi mu Bayuda bararusoma kuko
abantu babambye Yesu ahantu babambye Yesu hari bugufi bw'umurwa kandi rwari rwanditswe mu Ruheburayo no mu Roma no mu Rugiriki nuko abatambyi bakuru b'Abayuda babwira Pilato bati ntiwandike ngo umwami w'Abayuda ahubwo wandike uti yiyise umwami w'Abayuda Pilato arabasubiza ati icyo nanditse nacyanditse singe wahera 2023 singe urota nkurangiza nkuvamo rwose Imana ishimwe mfite ibimenyetso by'uko nzashyikayo uracyari muri Bibiliya bo mu buzima busanzwe nkunda gufashwa ariko kubera ikibazo kizi kamera numva nashaka gukoresha mikorofone ku mpamvu z'uburyo ndimo ndabyumva nimba bitari bubangamire cameraman simbizi kandi ndabona muri bake muri bwumve cameraman bigenze iyo yewe yewe reka nkomeze mikorofone Yesu nashimwe cyane ariko nimanuka birakunda cameraman turi kumwe sikonde ba cameraman nta mavuta afite My friend, nimba uzajya ukamera ibintu biri mu mwuka nawe jya wiyeranje ujye mu mwuka. Njyewe rero ngiye kuva hano ku gatuti. Ubwo wiyeranje niyo migozi yawe ujye unkurikiye iyo ngiye. Siba guhemba twagiye. Ahantu hari amavuta niho ndi buhagarare mbwirize. Icyo nicyo gitumye manuka hano hejuru. Icyo nicyo gitumye manuka hano hejuru. Munda gatuti kararyoha ariko mu mpamvu z'uburyo umuntu ababyumva neza manyira ngo utavuga ngo shango nge yarandi kure niki niki ndakwegereye cameraman ntakaza ari buhemberwe ankurikiri yonde mu nyikirize tuvuga imana haleluya natangiye nkubwira ngo nzakugenda imbere ntabwo ari nyoko siso wanyu simukaso sinyoko bukwe simwene wanyu ntabwo ari uzakugenda imbere iya kurinze ibintu byose niyivuze ngo ikomeje kugenda imbere tuvuge ngo amen sinshobora gutera ikora sinafitiye ibihamya njyewe yangenze imbere ngeze muri Ethiopia indege iransiga nsiga kubera kunanirwa kumenya icyongereza gutega biragatsindwa 2024 ize yihuse nzayigaransura nzayigaransura nimba hari ikintu gitera umujinya nukubwiriza umuntu agusemurira umuntu yaraye mu kabari umuntu yibereye mu tuntu yibereyemo umaze gatatu utaryo utanywa wazamura amavuta nawe agasubira mu bintu oya nabyanze mu izina rya Yesu nimbi satangiye babeli zarashize ninde meme izindi mukobwa abuze umugabo afata itaka ashyira muntuza mwigunira afata n'agacupa k'amazi ati abo waremye banza bararangenza nyita kumbumbira undi tayari sekonde ba muri gufini na mwebwe amana ndabona ko nzakugenda imbere ahataringaniye nzaharinganiza imana igiringaniza mu nkono ikaharinganiza mu rubyaro ikaharanganiza mu ofisi ikaharinganiza mu banyamahanga ikaharinganiza iraringaniza my friend sinshobora kuririmba ikora sinafite ibihamya nejo bundi ndi karembure ndi nyumba 10 ndimo kujya gukura ibishito ibintu by'ibiti ku ngo z'abaturage bwije kugira ngo mbone icyo ncana bwari bwije nyumba 10 mu gitondo bakaza kundegera ngo ninde waraye udukuriye ibiti ku marembo kandi ari nge wabicanye sejo bundi yaraharinganije cyangwa ntiyaharinganije nkiba ndi nyumba 10
iraharinganiza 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 ntabwo ari kera neje bundi rika tuyoboye mu kagarama n'iki gitoki mwaroza ikarembure abana bahuraye aracyifatana fatana ibishishwa muri dini iraharinganiza mwana iraharinganiza ndwiyanga iraharinganiza cyangwa ntiharinganiza ubundi impamvu yo kuharinganiza ni ijambo riri muri Yeremiya rivuga ngo nakunyuzeho wigaragura mu ivata ku mpamvu z'amateka ya so na nyoko ubundi njye navutse bitemewe ngira ngo mbanze mbahukure ubundi abana bafite izina ry'ibinyenda nibo bagira amavuta umwana wese wavutse se na nyina batazumvikanye abo bana nubabona ujye ubitondera tinya umuntu uvuka se na nyina batumvikanyeho umwana wese wavutse se na nyina nta gahunda yabayeho yo kumvikana bya bindi bavuga ngo yasamye indi idateganijwe nanjye mama ntabwo yigeze anteganya ndashimira imana ko imana yari mfite mu iteganyagihe ryayo ntabwo nshaka kumenya ko ibirori byabaye kugira ngo uvuke ahubwo turimo kureba icyo uriho umaze uyu munsi yaba abakire bagura umunsi hari abana bakagombye kuba batari munsi y'ubu butaka bakagombye kuba barawubukinze iyi saha yarawishyuwe ntapfe abaperezida bari munsi y'ubutaka hano bakagombye kuba barabukinze uyu munsi kubera iki wasigaye udafite na shinge na rugero nitaye ku gusenga kw'abatagira shinge na rugero idasuzuguye gusenga kwabo izindi mpfubyi ziri gucuruza amaguru ku muhanda uri mpfubyi nkabo kubera icyo uri mu ihema ry'ibonaniro abandi bana bakaba ari kudandaza ni uko yaringanije ahataringanije bapfakazi bose ubu y'isaha afite nk'ibigabo nka magana atandatu atendetse kubera icyo utunzwe n'ubuntu bw'imana ukaririmba ijambo rivuga ngo ubwo umwami yesu ndamukunda ndetse ndamaho ni uko yaringanije basore mungana bari iwawa abandi bana bari gutumura ifege abandi bana ntibazi ko bwije bwakeye muri abo basore imbaraga zawe wakazijyanyeho bikemera ariko kubera icyo uri muri iri hema ry'ibonaniro ni uko yaringanije haleluya yageze gute yaraharinganije ndugu yawe nuramuka wibagiwe aho imana yagukuye n'ubundi aho ujya ntacyo uzayimarira atirisite uzagwa hagati aka kanya wibagiwe aka kanya ujye mu nzu y'ibyumba bitatu na saro wararirye mu cyumba na saro ntuha n'umuntu amazi yo no kugira ngo iwawe utange karibu biragoye mu byumba bitatu nabwo uri umupangayi ubwo siraguha iyawe bivemo hari amasezerano imana itazasoza kubera confidence mufite mu mitwe yanyu orohasha inaha ni mwiza uri muri uyu mujyi wa kigali umwana uri inyakariro umwana uri kitabi umwana uri shiri hasi ku mazi amasezerano ya mbere imana iri kumuha ahenze ni ijambo rivuga ngo niwitwara neza nzagutuza i kigali hanyuma kuhari urimo gukora iki ntiwishinga uyu mudiyasipora nawe kugira ngo agere hariya yaciye mu ikosi nk'iryo urimo gucamo kugeza ku rwego imana imugejeje i kigali mubabaze ngo abariye ntawuririye indege nyakariro ntawayuririye cyangugu ntawayuririye nyagatare bose ni i kigali rero ntabwo imana yagera kuri uru rwego rwo kukujyana idafite aho yagucishije nimubona umuntu ari gusarura imbuto z'ibyo yaruhiye ujye ugabanya umuvuduko nawe ubanze ugereyo ntushaka gusarura ahantu utabibye bariya abana bagera hariya iyo muganiriye baguha ubuhamya ukavuga uti witeka nimba ari aha hantu uzancisha ubanza umpa imbaraga nawe se ntukirijwe mu mujyi wa kigali hariya hakurya wagerageza singa bariya se nimubabaze bakora amasaha 24 n'ubu harimo udukurikirana nyatwaye imodoka kubera ko nta mwanya afite w'iteraniro naho bari bujye gusengera ntibumve ururimi nk'ibyo tuvuga ni ibintu byabacanze iyo bagize amahirwe bakabonera ibabashingamo umuheha nka hano ujye ubyubaha kuko wowe urashaka kujya hariya abanza urebe imbaraga za hano ufite ahangaha urakomeye ku buryo hariya hakurya utazaduteza abaporoso gukirizwa hariya hakurya ni imbaraga uvana inaha ntabwo arizo uza gukorerayo ni ibintu narebesheje amaso yanjye mana njya
Botswana, Canada, Manaus, Italia, America, Uburayi, Perishiku, Bufaransa, Huri, Noa, Manawe, Lakamukira, Imanire, Mitere, and Mitere, and Seya, Ikamuki, Tibuta, Shawa, Ichigari, Icharuanzu, Tus. Uribisa na kazufite imvuri ra gutisingenda neje wajayo mu ruburu rajya kumara iki urabuda tese bisuza hano uvuye hariya hepfo wowe wabasha gukora urugendo rw'iminota 35-50 utari bucererwe ku kazi k'umuzu nkaswe hano nta n'ugusubiza inyuma ngo mbabwiye nabi ari ukubagira inama umuntu ati imani kujyanye hanze niki gitumye ngiye kwigaranzura 2024 nuko mu masezerano tuba dufite iyi imani kubwiye ngo uzagenda hitugendera mu kivuganya nawe jya kwiga icyongereza hari aho babyigisha ndikukubwira nanjye nibwira ntabwo nzongera gutega indege ngo njye kuyoboza ngo indege nyana ngo iki n'ibiki where you coming from ndindagira nageraga imbere muzungu nkigira iyo ni ibintu by'u Rwanda katika narasebye abanye muvuduko mu guhanurirwa nindi kubwiye nguhaye imodoka manuka hepfo uje kwiga amategeko y'umuhanda imana ishyigikira igitekerezo mana nimbi kubwiye kuzavamo umugore w'umunyacyubahiro bifiringa ukiri umwana mutoya wiyubahe nk'umuntu uzaramugezwa n'ukomeye nerese umuntu baramubwiye ngo azaba nk'ukomeye ni inshuti na marine yo mu muhanda uwo mugabo azaca muri izo marine ubana nazo ngo mvuze nabi ubyo se mbizire nabyo umuntu w'umusore nkawe ufite amasezerano wumvira hano baraguhanurira mu rusengero ariko uracyafite isore sore mu bana zirirwa mu muhanda zirirwa mu rumogi hanyuma simana izajya kugucaho bigende bite nta mwanya iguhaye kuko irabona ko abo muri kumwe nibo bazasohoza ibyawe ariko inama nakugira mwana ukicara kuri iyi ntebe hari abatipe mutagomba kuba mukiri kumwe ugomba kuba uri ku yindi level y'umuntu wumva ibyo batumva ugomba kuba uri umugabo ufite abandi bagabo mu bana ako bagore bagenzi banje mbabeshya nimba imana iri kukuvugaho ibintu bikomeye wikwihambira kuri uriya mugore kuko ntuzi ibyo yubakiyeho hari yabamanukanya karira kazana inyigazi biti akaba arizo yambariyeho none wowe urimo kumva ijwi ry'Imana watandukanye n'umuntu akareka kugutoza umuco mubi ejo utazahira mu nzu akavuga ati eregejo bundi Herode ajya gutuma ku ntuza kuri Yesu yavutse bibiliya nayisomye irambwira ngo yamutumye abanyabwenge ntashobora kugutumaho umuswa icyo cyukibagirwa arareba umwana w'umusirimu uhiye ati genda unyegerere kiriya kigore mbona kidatongana mbona kitagira amahane mu rugo rwacyo VIP kirakemye ariko gifite umutekano ahita kwinjirira namara kukwinjirira agushora ahantu namara kugushora ahantu ibyo bagukoraho babigukoreho nugera mu rugo kubera ibyo bagutongere umugabo natangira kukureba yumvura nuko amasamake ese ucuruza indagara zahehe ufite amasezerano tangira uyafiringe ugendane n'abantu muri ku rwego rw'iby'Imana iri kuvuga musa nabyo ubu mvuze nabi mushuka ariko Imana ntabwo mvuze nabi uri umudiyakoni uri umuririmbyi hari urwego ugomba kugendera nk'umwana uhagarara hano ku gatuti nawe se uhagarara kuri stage uraririmba mu kanya materano narangira kubunani no kuri noheli hararangiye wenda byo tugutegereje kubunani niwe uzaba uri gusoringa mu tubari hariya hirya ntabwo uri kuduteza abantu amavuta urimo urayamena baguhanuriye icyuya cyabize ariko nawe uri kubirenzaho urwagwa hariya hanze yewe namaze kwisobanukirwa ariko buriya amasengesho ntagisenga twarayo nasenganye ubujiji uyu munsi wa none umugore tugomba kuba inshuti ni umugore umeze uti ako kantu nkagatekereza twagendana twasengana namubitse ibanga umuntu twasangira igaburo rye uyu mugabo mubana inshuti ze n'izi ibyo ko ari ugendana n'umuntu ari wanted mwana bajya kuzagira bakagira akabari we bagira bagahera asanguragize bibiri na 2024 hari abantu mutagomba kwambukana kandi mutabanza ku mpamvu z'uko wamenya amakuru yuriwe uko kwima hanza hari abana bagize umushinga gucuruza icyo bisa umubiri awushoremo igitambo niwibuka ko wowe umubiri wawe hari urusengero rw'Imana uragira ikindi kirere ukoreramo
nkwibutse ko imyuka iturwanya ni imyuka yo mu kirere satanike ntushobora kuyirwanya uri mu mubiri icyo cyukibagirwa bibiri na makumyabiri na kane ugomba kwisobanukirwa n'umuntu mubana mu nzu guhera ku mugabo wawe niyo yabakubita itabi niyo yabanywa agasinda niyo yababa mu kabari agomba kumenya urwego rw'amavuta ubamo byibura nanagutinya atinya inzozi zawe aho mvuga nabi mwe mumbwire erega narakanzwe ari ahantu nagiye njya gusobanura ibintu wambikamo iminsi icumi ubu ntabwo nzongera kubishinga ndumva navuga imana ariko ndabatwara gakeya ni gute bibiri na makumyabiri na gatatu turi ku ijambo rivuga ngo kiza amagara yawe ako kantu kandika ahantu ngo kize iki aba bantu bajera cyangwa bapfuye nakubwiye ngo hari abantu utari bwambukanire ijoro uri busezerere neza erega buriya utakwambuye aragukereza uzi ko umuntu akurira umwanya kuri Facebook WhatsApp imana yajya no kugusura mu bicuko bya nijoro ngo iguhe amakuru y'ukuroga n'ukurogesha igasanga urasamye ntihahandi upfa amahembe akakugaragura abandi mugakinduka imitwe idakira ngo baturogesheje ngaho kwiruka inyuma y'abahanuzi babatuburira abandi babarya amafaranga yanyu ya maturo bayabarya nyine kubera iki ntiwigeze ushakira imana umwanya rero iyo imana uyihaye umwanya ubundi umuntu ku isi ukomeye si papa si perezida butini hari ibintu utambwira ko bikomeye naje kumenya amakuru k'umuntu ukomeye inaha ni umuntu upfukama agahamagara imana yaremye ijuru n'isi iyo ikamwita uwo niwe ukomeye uwuhamagara imana ikareka abakerubi ikamutega amatwi ikavuga iti mwana wa ndaje urakaze niwe ukomeye umuntu usiga ibye akajya gushaka imana imana nayo ikaza imukurikiye ibyo ni umugabo wabigerageje bita Zakayo yari umukire w'umuherwe kugeza ku rwego bibiliya ibyandika iravuga ngo yari umukoresha w'iko ariko yumvisha ibya Yesu arabipinga kuko yabisomaga mu bitabo ariko umunsi umwe yumvisha amakuru ko ari buce nka hano haravuga ati imbaraga zose ntunze ubushobozi mfite mpaka mubonye ariko byahuye n'uko Yesu nawe yamushakaga yurira umuvumu ndageze munsi amenya ko ari konegisiyo yamushakaga arahagarara araraba nta n'umubwiye ngo reba hejuru amuhamagara mu izina mwibutse ko imana ituzi izina mazina yacu bibiri na makumyabiri na kane isobanukirwe muko hari ibiraro ugomba gutandukana nabyo icyana ni ikimarine cyanze kutaba mu nzu y'imana gifite ba nyina b'abakire iwabo ntibanakodesha uri kumwishinga uri umupangayi by'abantu muransetse hari abantu ntazongera kwishinga wowe umuntu ntimuzana mu rusengero ntaririmba muri oshpiti si umudiyakoni umusengero no mu itorero rimwe ntiwamenya n'ibyo basenga ibyo ari byo babona yibera aho ahandi bakoraho bakaguruka batyo so wenda n'ubwo buzima yisanze wowe ukigira amahirwe yo kuvoma ku isoko ritaratobama uri konegite n'umwana w'umunyamahanga hanze namara kukumaramo imbaraga zakwiyereka wakwisobanukiwe ahubwo akagushakamo ibyamukiza kuruta uko we yakunogoramo amaso bibiri na makumyabiri na kane mama hari abagore muzaba mutakiri kuri levi imwe mu isi y'umwuka niho nkubwira nushaka ucuruza inyanya nushaka ucuruza ibitunguru ariko mu isi y'umwuka imana nikurebe ikwishimire ntabwo ndi kuvuga nabi ndi kubagira inama kuko nanjye nasanze ari umuti udufasha mu kuvugana n'imana umugabo roti na ntuza na aburahamu urumva bari abagabo bari abavandimwe ariko imana ivugana na aburahamu yavuganye na Burahamu itayobewe ko rota ahari birambabaje cyane ubu ngubu imana ivugana na Burahamu ntiyari iyobewe ko roti ni hehe bari kumva ko ariho njyawe imana ivugana na Burahamu ntiyari iyobewe ko roti ahari aka kantu ntabwo ukumvise none se ko yamubwiye ngo va mu nzu ya so yari inaniwe kubwira papa ngo ibwire tera ita umuhungu wawe mumpe yari ibinaniwe ubwo si yo mana itaraciye kuri tera ntice kuri roti ikajya ku mwana isize ababyeyi wabaye ariyo wumva none se ntiwabonye ko aburahamu
yageze gutya akabura ubwenge Imana ikamubwira iti va mu gihugu cyaso ujyaho nzakwereka usige noneho byose hanyuma hujya ninjye uhazi umva ukuntu Imana yari inyamibare awujya ninjye uhazi muri hano mwaka undi waje kigarupa gasa uzukora ku buyede birangira umushoferi urumva hujya niyi hasi gireze gute donc no kuvuga ngo waje uri umuboyi wo mu rugo ukubisahane n'isafuri urakoze cyane ngo yakoreraga ibihumbi bitatu ukubisafuriya utarabaye umuzamu yabaye umukarara reba urwego ugezeho n'amashuri wize nako kayira yaragaciye urayo nuko yo ari nyiribihe yari isi ahikujyana ubu hari umuntu wakwikunkumura akakubwira ngo nkushubije mu cyane ngira umuhanuzi wabihangara wambaye karuvate mu mibyizi ninde wabihangara ubu mwana uri Kigali muri city nashaka bumupanga inashaka barara mwikanivo yubaha imana imana iri kumubwira ko imukuye mu mujyi wa Kigali imwambukije nese irafata amasezerano n'umunyacyangu yahuza n'umunyakigali nta uzajya cyangwa kwa daciye Kigali icyo cyo mu byebage ntashobora gutega indege adaciya ndimo ndababeshya rero nimba imana igenda isohoza ruto rutoya Kamembe Kigali Nyagatare Kigali Kibungo Kigali Gitarama Kigali Butare Kigali ariko muri hano ra cyangwa mwese muri za kavuki wapi nikimana igendana n'umuntu ku rwego imugejejeho aho ugeze utarize ntibikubeshejeho none se utera gatari na ngurya hari amazu y'abantu tobora sasa bazijoro sinzi kubigenza sinzi n'ukubikora we icyo nzi nuko iyo utegetse uratungana ntabwo uzi uko ubigenza uri i Kigali nta kazi ugira nta kazi ka leta nturi daso ntukubura mu muhanda nturi mu bakora batunda ibishingwe n'ibyo wacuruzaga byarahombye hari uwari wagusohora mu nzu ngo agute hanze ndagira ngo wumve imana nk'iyo mwabanye mu rugendo rw'imyaka umaze ukubita aho amezi 12 gufungiye abarozi baroga buri munsi ariko ukanguka baho niyo nshaka ko wumva abagabo mufata ibyemezo mucomoke mu tubari imana ibashakira ahantu mutekerereza hagutse jya mu nzi wawe wiyubahe n'abana bawe ubwire imana ngo ndi umugabo wampa inshingano z'urugo imana izamanuka ibizi neza kuri petit frère wayo tuvuge ngo amen abagore tuvuge ngo amen hanyuma dusomye inkuru z'umugore soma n'inkuru za Yesu n'amateka y'umusaraba mugore yakoze akazi k'uburaya yandika amateka mu mujyi wa Yeriko icyapa gishyiraho umbarizo mwicaranye ngo ibyo ukora birazwe reka turi kugane mumbarize ngo ukora akazi ki wowe mwagiye muganira ko mba muri mu nzu y'Imana reka mbabwire nimba uzi ubwenge ujya wishima ugeze munsi y'iki gisenge ni umuti nkurangi kuko hariya aho dutaha ni danje hari umwana utegetswe kutavuga ibigambo byose abonye ageze mu nzu hari n'usengera muri sarobosi ari mu cyumba hari n'utavuga ururimi bamubaza ibyo bintu avuga habisobanuye none se mwana wageze aha ngaho ukamariramo amaboko twawe kuzi neza ko hariya bitoroshye none nimba utubanye umufungamutwe hano ukabona umuntu yageze meditation nyine ari kumeditinga ariko numvishe uyu mugore aso sinzi wowe urigira utyo izo narize zishyire hasi wiyoroshye nta biri ufite ku mana ahangaha upfuye twaguhambisha ni natwe tugufiteho ubushobozi inama nkwigirira wenda ugu yangu nugera mu nzu y'Imana ujye wishima umarireyo urire useke ubwire Imana uti n'izina ry'Imana urabizi ko mu rugo bitakunda ariko ndaje uranze nyine nawe
urabizi ukuntu mu rugo bimeze simvuga sindirimba bananze kumbatizwa n'utwo tuntu tubamo nubona rero uciye kariya kayira jya umariramo aha niho imana ibonera kuri kurwana intambara vuga iti byibura hariya hanze nta mwanya ufite ariko iyo wawumpaye ugira gute urawumpa ahantu mvuga nabimuze kunshira agasiri umugore akora akazi k'uburaya aragakoze yanditse amateka kugeza ku rwego ashyizeho icyapa abagufa barebara bamugaye upfa kuba ufite kashi mabuja ashyizeho icyapa hariya umunsi umwe imana yari ifitanye gahunda n'abagabo yabwiye ngo nimuhaguruke mugende bivuye ku musaza aburahamu ayo ni amateka muzi umushumba azafata igihe cyo kubibigisha reka nivugira aka gace twasomye bari bafite isezerano ryo kujya i Kanani hanyuma rura rwari urugendo rw'amaguru live uku tuvugana nk'uko navuye Kanombe nkaza nabo bari bafite gahunda yo kugera i Kanani ari urugendo rw'amaguru mbibutse ko bahaguruka nta ntwaro bari bafite nta mbunda bahawe nta muhoro bahawe nta ntosho bahawe ryari ijambo rivuga ngo nzabagenda he imbere kugeza ku rwego imana yarababwiye ngo nimugende nimuzajya mugera muri ayo mahanga abazajya banga kubaha inzira nge nzajya nohereza amavubi ni urugendo imana yatangije abari nayo igira gute irurangiza abatipe bavuyeho dukurikiraho ubu nubwo wicaye uri kugenda urwabo rwararangiye twe duhita twicomekamo Kanani yacu ntabwo iri hariya hirya muri Isiraheli turi kugenda mu isimuka tujya mu rurembo Siyoni twategurika urugamba barwaniye mu isi y'umubiri nirwo turimo turarwanira mu isi y'iki y'umwu ababisha bahuye nabo nibo turi guhura nabo amahanga bahuye nayo niyo turimo turahura nayo aha rero twasomye cyari igihe bageze mu kibaya bita Ishitimu barimo kugenda nyine rwa rugendo barurimo barimo gukomeza bagenda murimo murabyumva noneho uwo mujyi wa Yeriko wari uri mu masezerano ko nawo uwo mujyi bazawufata ariko ubu ngubu mbibasobanurire gute mwana mu masezerano na Yeriko yari igize gute yari irimo n'ukuntu dufite Imana iduhamagara mu bwenge ejo bundi hari abantu nabwiye ukuntu ijya guhamagara Mose yabanje kwatsa umuriro Imana izi confidence ufite izi uburyo ufunga umutwe izi ko abahanuzi batakwemeza n'ijambo ntiripfa kukwemeza ntabwo nzi ikikwemeza ariko Imana yakuzanye iragushoboye iragize gute iragushoboye ntabwo bakwemeje 2020 wari Evana wari danje na kabiri ufunga umutwe na gatatu birangiye uri mu nzu y'Imana ntiyakwemeje utinya Imana yafashe umuntu w'umusaza ufite ubwenge bungana kuri ikavuga iti nimuhamagara mu gisirikare ntabwo ari buze reka mucanire umuriro abanza amenye ko ndi Imana isumba byose irabizi ko itapfa kuguhamagara gutyo hari umuntu ushobora kuyikorera ari uko umugabo we bamuhambye hari n'uyikorera kuko indi byara yayizibye kugira ngo yitwe ishobora yabonye imbaraga za guhamagara atari zoroshye ntabwo itereka mbe nkubisemo password uzu nkorera unshaka unkeneyeho n'urubyaro nanjye bitume duhura nkubwire ko ugomba kundirimbe nimpanguye uzi kuzicara bikaza ubikuye hehe nibona akabara ariko kakuneshe kabona ibintu byose by'ubuyoga nabo ugendana nabo n'ubuyoga izafata inyama yo mu nda yonyine ikandageza hakarenge ivuga iti wowe iwucane nujya kwa muganga bakubwire bati kongera gusoma no kuri mitsingi papa ubuteganya isanduku ninde udatinya gupfa nibwo yarebye uwo musaza irebye intama aragiye uko zingana kandi irebye ko imufite mu isezerano ry'uko azayobora mwumve neza nicyo cyatumye ku rutonde rw'abicwa kirya gihe utajyaho haleluya hari uwakureberaga mu muhoro undi akakurebera amageragere undi akakurebera mu ihembe yacishije ariko yo yakureberaga muri iri terane kubera ko niyo nyirihe ireba aho uzajya n'aho uzagera Imana yo ireba n'igihugu wabamo yabonye kuvukira muri Amerika itakubasha
niyo mpamvu yakugize n'agakara gutyo nabwo ntiragukira uracyagerageza gukuba ubwo si kuremera hakurya wabonye ibiguruka mana ubici baba uzima kumenya icyongereza neza nkakivukiramo wowe undebye ubona byari buzagende bite unyitegereje ndabona udakizwa bari gukora kahe kazi mwana tujye tuganira ejo hano twari turi kwa kabiri mu ruhengeri turi gusenga mana yarambwiye ngo ndagukunda mbese nkundira iki ngo nkunda ukuntu nakuremye ese uwande magazi utabitekerejeho kuko mu by'ukuri nambwa ngo nkunda ukuntu umeze rero nta muntu ushinzwe kunyanga ku isi kereka umuntu ufite mama we w'umurozi ubundi uwo niwe unyanga unyitegerejeho n'abanyanga ubihereye tuvugishwa igihe nahereye hari ubugomo ndebanamo nta mutima mubi ntawe nuko uzi ko najyaga ntaha ngasanga musafi ari hejuru y'umukozi noneho nkareka bakarangiza kugira ibyo bagira noneho nkinjira mu cyumba ngasanga hahiye amazi ariko se nk'ibi bintu ubukoze ni ibiki akandi bakanyitegereza kambwa ngo ariko se ni ikihe kibazo ugize umuntu namusabye ntangoye nta kabari namujyanyemo nta n'igihumbi cyanjye muhaye ibyo bituma ubusimba ewe sharajye nkikabakaba ngo nshake amarira nkazi wa mugana ubundi abandizwa ni iki ngashaka ikindi zasinyibone mwa ikintu kandi koko ikintu kigiye kukuriza ni igihe akabari namujyanyemo ni mu gitanda cyawe yaryamye ntabwo nakubahutse ngo mujyane mu cy'abakozi ngo ni ikihe kintu gihari gishobora gutuma igicana umuriro mumbarize ngo we ntabwo iriya gucaniraho turi kuganira ngiye gusoza iteraniro oya ni nacyo gihe baboneye utubari barayemo se bazajya kwishyuza nde ko baraye mu tubari uzi imyaka waraye mu gisope birasa uzabyishyuza nde ariko aya masaha uzayishyuza imana haleluya uzayishyuza yamurebe ireba igisaza ireba igisirikare yakoreye kwa farawo ireba igisirikare yigiye muri egypte iravuga iti uno musaza ntabwo yapfa kunkorera mbanze mwemeze irawukongeza mama kandi iyo yawucanye irakwihisha ubundi gaharugara abaturage yabigezemo uruhare yabitewe n'ahaba n'umushumba we umugore babana uwawucanye ko hari wagabanyije umuvuduko ashaka yarawucanye igisaza kijya muri analize kijya mu mibare none ikintu kiryohera muri ririya jambo mukunde bibiliya niko buzima ushobora guhura n'uwaguhanura ariko tumuri fege ugahita uvuga avuga uti yandara burya arantuburiye ariko bibiliya ntiwibuka ko ijambo rivuga ngo kuko umwami imana azantabara mugore wanshimishije ejo bundi hana yageze atya imana imufunga inda ibyaha uno munsi umwe agiye mu rusengero asanga ibyana bya eri birimo birajabata ku ntuza nyine bya bikorwa byakoze byo kujabura mugore ahava arakaye imbere y'imana aravuga ati kuba waranze ibyindi byara nta kibazo nta rwose ni igihombo cyawe ariko nawe urimo urahomba imana iti se ntugomba gute ubonye iby'abana ba eri bari gukora nakugira inama yo kumpa umwana njye akakungura akagukuraho igitutsi imana uyu mwaka iguha ikigukuraho igitutsi samweli yaramutanze cyangwa ntiyamutanze imana yashyize muri analize aravuga ati umugore arampamije abo nabahaye barimo barampemukira
ariko reka muguhe ndebe icyo uzakora aramumuha mujyana mu rusengero amugira ati dore umwana ngo uhaye uzamwigishe senta kurira mu rusengero kora de dimanche nabwiye imana ko nimumpa nzamuguha sinzi aba waho urimo kubarerera ngeze muri gereza wambazaga arambaza ati ariko se mata ufite bushobozi iki bwo gufata igazeti ya leta ukayicamo ibipande ndamureba mwambwira icyo mu ndega kamyihorere mutansubiza noneho irawucana amukunda inkuru basi ibyo ni ibintu najya kuvugira kuri kamera ndabiyamye amerama bimeze bite ako kantu gakuremo urumva irawucana ajya mu mibare ko aha hantu mpamaze igihe ko nsanzwe mparagira ko nahabyariye ko naharirimbye ko nahayoboye ko nahadiyakonye ko mpamaze imyaka uyu muriro watse uyu muriro watsuti intego imana yari ifite niyo igufiteho objective kugira ngo irebe ko umusaza ari bwemere guhomba biriya byose akaza yitabye ntacyo asize inyuma arebye intama ibihumbi bingahe bya sebukwe arebye umuriro ukuri kugurumana ashyira mu mibare ati ninzi siga zirona njya mu barokore bazanyita umusazi umuntu wanyishyuriraga yansambanyaga akishyura inzu abahahiye avuga ati ariko ko mpamaze igihe ko nta wundi muntu uharagiye uyu muriro wucanye nindi bibiliya nayisomye iravuga ngo reka ntambikijwe ngo no kureba ishyano riguye mumbarize ngo nta shyano uragusha hariya hakurya aho utuye ashyano riragwa kwantuza ako biri iyo ushashe ntibaryamye ntiriba ryaguye iyo utetse ntibarye tuzabivugarutse narindi kukubwira ko imana mu bwenge ufite mu mashuri ufite ku isura ufite nigushaka itazakubura karako kantu gato kari gaciyemo wishyiramo umugaga ngo wumve ko uzashyiramo analize umubanze wanarize aho usengera aba bantu batagira urusengero njye sinabamva ko upanga israel reka nigushaka izanagukoresha mu muhanda ahubwo umugisha ufite aho ujya bagifite n'ubushobozi bwo kuhishyura nandi kukubwira ko utazayinanira uzi ko ukina n'imana ikora ku ibere bakaricaho kandi ukaza ukaririmba bariciye ariko abagabo mwagiye mutura ituro rishyitse kwera oya uyu munsi nshyiriraho icyibo cy'abagabo kuko hari imibare muturiramo tukabihanganira gute ubu wowe uzarinda upfe bagukuyemo nyababyeyi ya nyine tuganire ari ubu gutwita no kubyara hitamo kimwe ongera umbaze neza oya gutwita kubyara si ibintu bibirira nafatemo kimwe tuzirwara nta kimwe uratura cyangwa nturi buture muzajya muyatura kubera ko nimba hari abantu imana yashyiriyemo imiyaga ni abagabo ahubwo uzi kugira ngo tujye kubyara batwinjize mu iseta umugabo bari hanze kuri telefone shanta yosombe ntushyiramo ubunyobwa kandi uteke icyo gikoma gitogote ari hanze ari muri gadeni arimo gutembera ategereje ko wamuzanira umwana n'umugore mu gihe umugore muganga ari kumubwira ati madamu please itonde umwana adapfira mu matako mama umwuka uri guhera ayo matangazo ntabwo muyahabwa mupfu mwagenewe izo ntizirimo nta nyabagihe bizagukuramo nta bere bazagukata ntabwo uzapfa urimo kuva nta mihango uri sumati n'umurambo wa buri sumati nta turo watura ariko nawe njye mpanuka kugira mwebwe nuko
nta mugabo windushi ubaho harwa mwabonye abashari babagore bagenzi banje harwa mwabonye niyo yavuze ngo yarushye ngo rugo ngo stress ngo niki niki afata abagabo bagenzi be batanu cyangwa batandatu bakamanuka no hepfo mu kabari cyangwa muri aka ko hirya mushira y'ikidari kinkokosha nurwo ruhande rw'ihene bakimara gahinda baciye muri izo nzira mabuja nabi yo babaye stress ushyiraho uruhande rw'ihene aba bantu muzabishinga muzabishinga aba bana turemo umuntu ase natwe tekereza iyo ngingo agira ishusho nk'iyacu ibaza uwo muntu tumuhe gutegeka byose ibaza uwo muntu umugore akora akazi k'uburayi ariko se ko muri kundusha imbaraga hari ikintu kijya kinshimisha buriya abagore turengerwa n'ingingo imwe iturengera iteka aka kantu iyo ndi mu iterano gatanu akavuze mba numva ntabwirije banza akazankoraho ariko ntaribe urabona imana ijya kurema abagabo ni ibintu yicaye atekereza natwe umuha ibintu birindwi abagore tutarazi guhingira ingobyi kuyirinda kuyikorera gufata ibyemezo kwanzura abo ntabwo twari duhari bireba ngo ubuzima ntabwo abibamo wenyine ni agace kandyohera rero ni uburyo yarebye confidence mugira n'ibyemezo mwari kudufatana bitaba batipe ngiye kumuremera umuntu babana ndeba atya yamba amategeko kandi sinayarenga ikintu ushimira imana hariya ahantu yabarishije ubwenge kuko iyo ivuga ngo nkuremere umugore ureba bari kujya ushyiraho amategeko n'amabwiriza amabere 24 umuhamagaro 30 utwo tuntu twose bari kuduteza irabire biravuga ati shamwebwe oya ntabwo mbabeshyera ibimenyetso n'ibihamya birahari umugabo wese uri hano ufite madamu yaje yamubujije birashoboka we ni hano tuganira tubwize kuri umugore mu bantu niwe wifuzaga kubana nawe turi kuganira urabona ukuntu abatipe mukunda ukavuga uti njye nzazana igikobwa kirekire gifite udufosete igikobwa gifite munda nk'ay'igitunguru urumva muremure ushinguye ko gufite ikibuno donc utuntu nk'utwo tw'udutaye iyo muri abasore nibyo mutekereza detaye wari ufite nizo wabonye yakope oya wabretse wait uragira uti yego pe warambagije bangahe mbere ni nka 40 none se urambagije umaye ubunani aragira ati narambagije 40 nari naramubuze none se muri 40 ntabwo abo washakaga ntabwo ari bo wabonaga mbaza ngo we bakubengeraga iki undaharandiye we ngo bamuhoye kutagira amafaranga ubu utunze kajugujugu heshwe ufite kwasiteri mu muhanda kanakodesha ahubwo mwaretse ngasenga ngataha ko nzagaruka we nzagaruka cyangwa nzabyihorere urabaza umushumba aragira izo ashoboye buriya yari yarangize hirya imana ishimwe ko natarutse abagore bagenzi banjye n'abo hakurya babyumvireho turi mu mahirwe ya kabiri aba batipe ntago bari badufite muri bije ah
ntago twari muri bijeshani bazakubeshya ahubwo turengerwa n'ingingo ivuga ngo nuko rero ibasinziriza ubuticura haleluya ubuticura aho niho duhumekera nubu ugeze gute n'ubuticura na n'ubu baracyasinziriye barebye akareba icyo bise kureba ntabwo waharara waharara uyu 40 bamuteye indobo azira kutagira inote mutahugurire sitoro uriya mwana wa mabukwe wakwemeye ingingo iturengera ngo nuko abasinziriza ubuticura buriya buticura rero abagore beza butuvangira irange saa sita na nimugoroba kubera ko mutipe arabyuka ati ngiye nzaza umukobwa muremure mu nda hatoya wize useka neza reba neza ntoki ndende amaguru maremare ibintu by'abagufi biza gake mu mibare mfire mwana wa ya mana ubwo aho ngaho nyine murabyihanganira kuko Zakayo nawe urisome ijambo ryavuze ngo ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa biranga bagaragaza impamvu ya mbere ngo yari mugufi noneho imana irebye ko tutazabona ingingo ziturengera ikubitamo urushinge rwa generali avuga ati musinzire ubuticura mbanze nkore no kubana bagufi nabo bagerweho yaba afite amaguru ameza atya za confidence cyajya igihugu kivuga ngo amaguru meza ngo ateye neza ngo maremare uwiteka waduhamagaye yarebeye umwana epfiriya ku mashuri reka nkubwire muko wigenzure nutaha nta muntu utagira inenge icyo cyo rwose do ni ubundi mubi basubiza ariko mudukomeze aho bivuga nipfunwe bivuge ndi mubi yego sindi minsi washyira ku gipapuro ngo mpangane na Pamela wa The Ben ariko uko biri kose nange naratoranijwe munsi umwe nigeze koga ndambara Vanessa rande barambwa ngo mama Imana yakuremye neza ntabwo ushatse kuvuga iki Vanessa ndabeshye ni ntago mbizi ni nonese ngo hari ikintu kimwe yakwimye ni igiki arakimbwira nkirebye nange mbona nicyo ndabwira ntuzara mukubibwiye Yesu ni wigenzura urasanga utujuje ubuziranenge no buticura kwa beteza cyo ni ikintu nanjye niyizi ubwanjye cyavumbuwe n'umwana w'imfura yanjye ndavuga nti buryo ureba kure ari kuzara mukumvuyemo uzambona na bugingo n'ubu ntiyabihangara ubu buticura buturengera buri munsi umwana barenda bamwerekana agenda arye kuri stage bakabahagarika baba ndi mushinzwe kugenzura ngo no mutipe ngo reba umukobwa azanye ngo amaguru ibyo ntago bikureba uwamukunze afite igice imana yakubiseho krotire ku maguru mutipe wamukunze ntabye amaguru yabonye yakunze guhera hejuru gihagaze gutyo ariko kiririmba neza kiraseka mushumba renda basezeranya amwambika cash pow mutipe nta kintu arabona kigendanye n'amaguru mu gitondo renda azana icyayi ku meza agiye gutegura nyine igihunga aho cyicaye mu ntebe cyicaye hariya kikaba cyamubonye n'amaguru nyine agenda sheri ndati wi burya bwose ufite ubumuga nibwo kibibona basinzire cyangwa barebe very good
murakoze cyane muba mu biki ma murebe iki hashya barebye arebe hanza uza abana bahari arebe arebe iki asinzire ubutico ngahereje imana icyubahiro bagore bagenzi banjye kandi gusinzira kwabo si inyungu zacu bwite nabo ubwabo birabarengera utekereza ko barebye hano hanze imva zihari bagwamo zingana iki nimba Dawidi yaragenze hejuru y'inzu akabona mukawuri akamugarika isaha imwe udasinziriye byagenda bite nduzi kuriya yabwambaye ubusa arimo koga abandi ko basigaye babwambara ku muhanda mwasinziriye basha kwaze nta mpamvu yo gukanguka komeza wisinzirire natwe abakireba tukurebera tukubera amaso tuzaganduka uko tubishoboye ariko sinzira kuko hanze ntabwo ari wawe rwose abagore ubwo nta sitoro muri bugure ndayikwiye cyangwa ntayo nkwiye ntabwo twabakira hamuna aricara akipanga genza za mukobwa ufite utubere dutoya wifite watermelon zawe uko niko imana yakuremye agira ngo nsi byihebe wa mugani wa babandi ariko se ntabwo yakurambagije nyamamba babagabo nababaje nkabwa ufite ntabwo ari we wari ufite muri bije ni imana yarengeye uriya mwana w'umukobwa twari dufite inenge ariko imana isinziriza guticura igira igihandi itabereka na bugingo n'ubu hari amakuru mudafite kandi turi beza banyu anuwaturuta reka mujye mushima imana uzi ko hari abantu barara mu kiyaga baroba kandi bazi kuroba bakabura amasamake si ubu ntabwo bumva hari umuhanga mukuru burara mu kivu yazamura akazamura umutubu yazamura akazamura igikeri yakubita akazamura umuhini mu nshundura isamake zigeze gute ese ubu ntabana bafite amadigiri n'amadiporome abana bafite amasura abana bajya mu byuma bagacya umusatsi agakubita hariya akawugarura atanawukozeho gutya tusa we baguciye iki se si umwate wavanye Nyaruguru wirirwa upfa ubuta Uwiteka nimba n'unkuye ino umva nguwe neza umukobwa akora akazi k'uburaya yandika icyapa barisha itimu baricara baratekereza bati twibutse siho naringeze se bati twibutse ko hari umurwa umujyi imana yatwemereye kwihuta noneho kugira ngo dusenge umujyi imana yatwemereye gufata abahungu baricara batari kuzi ko ari byo we ya imana yabibwiye mose yosuwa baramugarukira bati tubwire neza njye nari ndyamye nibuka ko imana yavuze ko izaduha kanani ariko kugira ngo tugere kanani tuzaca za yeriko hari imigi tugomba kubanza gufata cyose si byumvikana ati rero nk'abahanga ntabwo twajya gufata uriya mujyi mu nkuru ikirende guhanura ntabwo twajya gufata uriya mujyi tutabanje kuwutata mbabaza nimutumva runo rurimi birambabaza kandi nzi ko mwigishwa n'umuhanga mu kinyarwanda kurikira wumve uburyo umuntu ashobora gutata mu buryo bubiri agamije kuzakugusha utagira ngo azaza mu gitondo aguhurutura gukubite hasi kare kare uzabaze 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 yakwemera akanabatizwa akaza muri korari akaba umuririmbyi mukaririmbana ariko intego ye ari ukugutata usembuze nabi ati nibyo basi batanga igitekerezo none kugira ngo uriya mujyi tuwugeremo turabigenza gute turagenda ikivunge turagenda bake umuhungu umwe aravuga ati oya reka tugende turi babiri gusa kimwe cyorohereza abasirikare ntabwo uri bwohereze abasivili akandi ntabwo tugenda twambaye inifomu yumva icyo gitekerezo nicyo turagenda twambaye imyenda isanzwe hanyuma turanyura ino nzira tugende tureba ibikorwa remezo amashuri tutazasenya ibihombo by'amazi tutazamena aho amashanyarazi ari donko tugende tureba niturwana ibikorwa tutazangiza nk'abantu bagiye gutata igihugu cyangwa umujyi bashaka gufata
ikwihuta cyane rero ahantu hose banyuraga mu tubari mu masoko bari bafite ibara ribaranga ahangeze nonge untangiye kwigikubwiriza none n'ubwo ndi kuyigisha ndimo ndabwiriza nshobora gusoza mpanura ariko nabwo mu ijambo niyo mpamvu nshaka kugira ngo nkurikirane sibyo aho banyuraga siho ngeze barabarebaga yego igihugu bacagamo kuko bari bagiye kugitata abaho ntibari babazi cyane icyatumye bihutira kugenda bambaye imyenda isanzwe kuko batashakaga kuranga akazi bakora mu rundi ruhande naho banyuze babareba bakabona ntibasa n'ababo kubera uko bari bameze n'uburyo batojwe baba tipe ko badasa n'abakimironko abakurikira bakabareba mu iso bageramo ntibagure bakareba bakikomereza mu macaguwa bakareba ntibagure mu madeshire bakareba ntibagure ibintu byose babitemberamo bareba ariko nyine bafite ibintu tageti yabo ni ukureba ahantu bagiye kuzafata aho bashobora gutera amahema aho bashobora gushira imbunda zabo bari bafite akazi ko kuneka no kumenya tere bazarwanira ngo bizabimeze biza kurangira bageze ku muryango warahaba songeze bahageze barebye icyapa abahungu bararebana baraseka tujya hano turasheze umutipe yakoze akazi kugeza ku rwego yandika icyapa cy'akazi akora asa n'abahahaga aho gato njyewe rahaza ndindaye ndinjiza abagabo abagufi abareba upfa kuba ufite cash n'ufite ubumuga I don't care maravuga ati tubanze duhagarara ibitekerezo aha tugeze nta muntu uradukurikira uyu mugore wanditse iki cyapa twinjiremo tumubaze ibyo akora kugeza ku rwego byamamaza kiraha ijwi ry'uwiteka hepfo bagiye bakiraha ijwi ry'uwiteka riramanuka ati ntimurengaho uwo nawe uwo nguwo ari mu mubare w'abarokorwa 2020 oke adono nimba hari yo sonore ntabwo nzige tuko imeze ariko usanga bikunda ukurikije ko bibiliya ivuga ngo umugore yarari hejuru y'inzu yarasambanye ageza ku rwego yubaka inzu igeretse ku yindi aka kantu muri kugomba yarasambanye agera ku rwego agereka inzu numva bakoze kuri geti bakore kuri geti muzamaraza muzamu yaje numva afite ibyo arahugiyemo akireba gutya ku muryango abona abahungu baje cabatandukanye n'abaje ejo igikozi kiravuga kiti mbabuja yakiriye abakiriya abatipe baje uyu munsi shabaramukiza no kubasanganira cyane arabasuhuje mu byubahiro byinshi hayi hayi mumeze mute abandi bati tumeze neza mu rurimi bavukoreshaga icyo gihe tutazi nimba ari ikigiriki cyangwa igiki ntabwo mbizi hanyuma baramubaza bati nyoko buja ariyo ariyo hari rukanka ariko babuja reka nkubwize ukurisha umva ko wigenje abatipe baje bafite inote baragukiza nyirabuja atari kujya nkuraho amagambo bameze bate mba bambaye neza cyo koza ntabwo bameze nka bya birara bya bindi biza hano bo bambaye neza ikindi ndabona batuje simbizi ngendere kuko barambwiye ngo baragushaka urumva indaya yabigize umwuga yumvisha abakiriya noneho babiri baziye rimwe urumva ifiyeri yamanutsemo uburyo yavuye muri etaje amanuka ajya hasi yamanutse ifiyeri arakugendeye mvuga ingendo yagendaga n'uwiyizi n'ufite uko yareremburaga n'ufite ibintu mbega afite uburyo yagiye kugira ngo atange kasitoma ke ku bakiriya baje ngo abagere imbere hayi hayi seriyose buriya abahungu bamera batya cyo kose wenda ndatekereza ko bageze batya okay you welcome okay murafata iki hari byeri hari mitsingi hari turubu hari mu kubita umwice hari fanta hari amata hari amazi ngo nacunga umuntu abazinyoye babazizi ngo n'umumanura jipo wayinyoye arayivuze ngo na nzoga ejo ngo izo zose zari zihari abahungu bumvishe customer care barimo barahabwa bararebana ngo barebane ntihagire ururimi bakura mu kanwa ngo bamusubize ahubwo bavuga urw'isiyoni iyo
Tangira abanyamwuka hano bari kumva icyo Imana ivuze. Ntago bamusubije, basubije urw'Isiyoni. Umugore rero aracanganyukirwa. Abatangiye kumanura ibiciro. Aravuga ati abantu tutavuga ururimi rumwe. Aba baransambanya banyuze mu zihe nzira. Impamvu ubona uwisa gufite agufiteho n'ububasha agutwara uko abonye gusohoka n'uko abishaka guhamagarije ijoro ryose ashakiye nuko mwahuje ururimi. Bamwima makuru. Nari ndi kubabwira dufite byeri, dufite mitsingi, mukubita umwice, mumanura jipo, fanta, orange, amazi, ji, mwafataga iki kandi ni karibu ni welcome. Barongera bararebana. Ijwi ry'Uwiteka rirongera riramanuka. Haleluya. Ni mumukurikire. Bamukurikira mu nzu yo hasi. Nkurikira ngo uhanurire ngo bicara mu nzu ibanza. Ninkubwira ibanza uzuminga aho wahereye. Ngo bicara mu nzu ya mbere ibanza. Hambere habanza ariko. Ahabanza. Habanza. Baricara muri izo ntebe nziza. Mabuja arashyashyanya ngo ati akajya mu gikari akabwira abaja n'abajajabye shabati pe baje ntibavuga sinzi n'icyongereza n'ikinyarwanda sinzi ikirimi bavuga adonu ntabwo sinzi harongera aragaruka mwibuka ko twasomye ku murongo munani ngo arurira basanga hejuru y'inzu aha rero yagiye kubasanga hejuru y'inzu hasi byari byanze byari byageze gute iyo bahereye mu itangira ryawe bagasanga ugifite amavuta ntibizemera wewe byari byanze arabagerageza aravuga ati okay mwatubabarira mukadufasha agaca n'amarenga birumvikana tukajya hejuru ntamenye ko arimo gusohoza ubuhanuzi kuko bagiye kujya ahantu kuri radari aho bitegereza umurwa neza arabazamura abageza hejuru y'inzu abasigayo abahungu basigara bari gukurura ubwiza bw'Imana icya mbere babanje kwibuka icyumba cye hejuru ibiberamo baravuga atangaho umugore adushyize mu mavuta tayari aho tureba umurwa neza tukitegereza amazu tukitegereza imina mabuja yiruka yaho yiruka aramanuka hasi arajajaba atuma utwaye bitaratu aravuga ati aba bantu banze kunywa inzoga ntibanywa byeri ntibanywa fanta ntibanywa amazi aba batipe ko tutari guhuza ebana ntabwo bari mu ncika kandi biragaragara ko bafite inote hajya kumuzamu we baza mwavuganye uruhe rurimi njye bambajije mu kirimi cy'intange ko batari kuruvuga mabuja agerageza nawe barabatipe ntibagucika shyiramo ingufu zose aragerageza biranga aragenda ahindura imyenda ubwo sinzi ibyo yamanutse yambaye wenda azamuka yambaye mu cikopa we ntabwo nzi ibyo wambara iyo bwije mbarize ngo wambara icyo bwije ntuza we ntabwo mujye mugira vuba aracyabitekerezaho sinzi icyo yambaye haramanuka niba aramanukubitsa n'agakweto niba arambaye ibirenge adono mugore amanutse mu yindi siranse amanuka mu windi sisiteme arakonkoboka uwo wagera uwakugerageje mu kwezi kwa mbere ihangane 2024 ashobora kuba agiye kukwigira ingamba ariko imana nayo ifite ubundi buryo bwo kukurokora ntabwo kwica kwicwa mu giswa we niba utegeye ku nzoga ukamugura ufata zimwe washobora kugutega umugore umugabo anyumve cyane umugore bakamutega umugabo cyose si bishoboka cyane mabuja amanutse hepfo mu nzu yo hasi abahungu abasize hejuru aricara atekereje mu gihe akiri muri ibyo mwibuka aho banyuze twagiye n'iry'umwaka ryumve mwibuke aho banyuze rero uvuga ngo aho banyuze se hahandi hose waciye uvuga ko ugiye kurepe tugiye kuri mbuge mu materaniro kwa yerike hahandi hose wanyuze hari abasigaye bategereje kureba isura wongera gusohokana nuko uzaza usa bahanurira mu gihe burayo biragoye hari ahantu mwanyuze muje gusenga mwahinduye abashumba muhindura amatorero abandi mu rwanda intambara zabyo ibyo ntacyo bitwaye hari aba bategereje kuzareba icyo imana izabakorera mu kugaruka aho banyuze abahaje ababakurikiye hari abazaza baje no kureba aho mwagiye imana izamfashe nibahagera bagwe mu rushundura bagwe mu mavuta nk'ayo waguyemo baraza babakurikiye ngo bagere ku igeti barakomanga wa muzamu ubishinzwe nyine umuzamu ubana n'indaya namwe murabyumva cyane kandi buriya mbibutse ko aba boyi tubana nabo mu bipangu bafite amakuru yanyu ba mabuja isaha utahira arayizi bose nubwo adahari ibyo ukora kuri telefone arabizi akubikiye amabanga ujye ukubaha kagutanze kakamena umuceri hashya okay hero nyoko bushara hari sha urumva n'ibya bitipe bimenyeranye nyine abarebye umuzamu mwebwe murashaka iki
we ntabwo tuje gusambanya nyakobusha mubwire ko tumukeneye okay kanje namubwire ariruka mabuja amusanze muri saro umukobwa ari gutwita ari kwibaza ikintu ari buvugane na barabahungu abaragutse niko niki karo arahara abatipe nabo bagushaka bo baje ari nka batanu mugore aramanze uyu munsi kwabakiriya bambanye benshi ra ndababona ku igeti ntabwo yigeze abasanganira kuko yakuyeho rido arebye abona ni babandi amwagiye mwumva ikinyarwanda yakuyeho rido arebye abona ni babandi mwebwe mwifuza iki umva tukubwira sha abantu wakiriye nimunkurikire neza noneho abantu wakiriye turakumenyesha ko ari abantu badasanzwe turakumenyesha ko ari abantu twamaze kumenya amakuru yabo tukwibutse ko ari babandi inyanja yakamye bayigezeho tukwibutse ko atari indaya tukwibutse ko atari ibirara rahabu watewe hari izindi mbaraga zakwatatse nubafate nk'abaje kugusambanya nubafate nk'abaje kugira ikindi kintu turakumenyesha ko hari izindi mbaraga zakugose shaka uburyo wirengera abanyagihugu barabadutumye rangura urebe ukuntu wacika aba bantu cyangwa upfane nabo abyumvira muri saro yo hasi mwibuke ko abagabo bari kuri etaje hejuru rahabu arababwira ati abagabo mushaka ntabahari ubundi imana ijye ibarindagiza mwana erega n'ubundi bagukurikiye nta mana ibatumye bagiye kukuvuga ntayabatumye abashaka nibyo koko bageze aha ariko ubu tuvugana mbasha bagiye ubu bageze kuri yorodani bambuka nimusubire inyuma uvuga ukuntu imana izabasubiza inyuma 2025 musubire inyuma mugende mubashakire piriya nawe hano bahageze ariko ntabahari aha rero twasomye niho ngeze dukurikira ijambo ntiri gucike ku murongo w'umunani amaze gusubiza inyuma ababisha babo umugore ariko ari gutekereza ku byo bamubwiye ni abantu bageze imbere y'inyanja inyanja irakama ni abantu barwanye n'abami babiri barabanesha none aba bagabo ninge bafite mu maboko aha rero gusambana ntibikiri muri gahunda gahunda yo kuryoshya ndayihagaritse ibintu byo kongera kwisora inga mbaye mbiretse nzajya mu gisope ejo mbonye uyu mwaka urangiye ibi nta wabivamo have mbanze nkize amagara yanjye mbanze ndebe ko nanjye najya mu mubare w'abarokoka 2023 yahinduye sisiteme ahindura ingendo azamuka mu kinyabupfura azamuka umuvuduko yawumanuye azamuka ibinyobwa babaza byashize azamuka avuga ati aha nimba n'uwiteka ndokoye nanjye nzamukorera akibagera imbere ngo yahise apfukama hasi arababwira aya makuru twayasoma ndabizi ko uwiteka umva umugoresha ko yabahaye igihugu kandi abari mu gihugu bose mwabateye ubwoba ndabizi ko mwambutse inyanja igakama muyihagaze imbere erega nubwo babizi cyangwa babavuma bakabavuga iby'imana yadukoreye ibihamya byabyo barabireba barabifite erega kutica umuntu ntape bitera isoni uzi umuntu ukurogesha mu gitondo ukamudepasa uzi umuntu ukuvuga ntuvunguke uzi umuntu ugusebya ntusebeke ibihamya baba babifite baba babifite cyangwa ntabwo babifite barabifite umugore arababwira ati turabizi neza ayo makuru turayafite inyanja yarakamye abami mwarabakubise ibihamya turabifite none ndabizi igihugu mwagifashe mwambabariye mukava mu mubiri mukinjira mu mwuka mugahita mwumva ko imana 2024 ari igomba kukwifatira mu biganza nta muntu wundi ugufitemo uruhare ndabizi igihugu imana yarakibahaye nukuri narindaya pe hari n'umusambanyi nakoze ibintu byinshi ariko purize urambabarira ndabizi ko igihugu mwakifashe mu bo mwafashe nanjye ndimo nitaye kuri bariya sha murambabarira mba nzi mubwire ko muri bundokore dore mubwire ko imana nimubona nongeye gusubira izina ry'imana nimundokora nimunyice reka mbabwize mwene munyemere mungirire imbabazi z'uyu munsi gusa cyane mumbabare n'ukuri mumbabare ntabwo nshaka gupfa ntabwo napfira mu busa nakoze ibyaha byinshi ariko uyu munsi uyu munsi uyu munsi vuga ngo uyu munsi uyu munsi uyu munsi mungirire imbabazi
uyu munsi simpe umubare w'abagomba gupfa sinsazwe mu bagomba gusara ndabizi ko nari mpfubye ariko ndabizi igihugu mwagifashe kera nimba inyanja yarakamye muyigezeho njyewe wabizaniye mukambo na none mukansanga no mu nzu yanjye mwambabariye nimunyicisha mwambabariye mwambabariye baramubwira bati kamu dawu tuza azamura isengesho imana irababwira ngo uwo nawe ari mu mubare w'abagomba kurokoka haleluya ishaka 2024 ugakurwa ku rutonde rw'abagomba kwicwa ugakurwa ku rutonde rw'abagomba gusarishwa ugakurwa ku rutonde rw'abagomba kwandazwa mani himbaswe habwa ati mumbabarire oke haravuga sha murakoze murambabariye turaku babariye aho twasomye bibiri iravuga ngo gusenga k'umukiranutse kugira umumari yasenganye umwete oke murakoze kumbabarira murambabarira none mbingingi murabona hano akazi nkora navuye mu cyaro nza hano mu mujyi nkora akazi k'uburayi ariko mfite ababyeyi pe narabananiye nabaye ikirara nageze i Kigali ndangara murimo w'imana ndawureka ibyo nakoraga ndabireka kuririmba ndabireka guhanura ndabireka gusenga ndabireka kwihiriza ubusa ndabireka shamba bwiza ukuri ubwo mumbabariye nimumbwiza ukuri papa niwe yahereyeho papa nawe muramurokora bati yego mama se nawe ararimbuka oya basaza banjye se bazi nabo ni ibirara bamwe bari iwawa abandi baba mu muhanda bamwe banywa ibitara nta muntu muzima data yigeze abyara twese twaramusengereje utari i Kigali ari i Karongi mu mujyi utari i Karongi ari i Gitarama i Muhanga twaranyanyagiye nabo mwabarokora bati tuzabarokora mfite barumuna banjye bo bandenze njye ngo uburaya wenda bw'umwuga bo ningegera bakuramo amaduka babonye barangije kwigazanya ababyeyi zarashize ni amadeshire mwambabarira mukabarokora abahungu bati we tuzabarokora ntabwo nzantu bari wenda murumuna wanjye ari kumwe na anko wenda mubyara wanjye ari kumwe na musaza wanjye abo bari kumwe nabo abo bari kumwe nabo cyakunda ko mwabarokora arababwira ati yego ijambo nababwiye ngo muce akarongo muraryibuka arababwira ngo nimba munyemereye ibyo aha niho ngeze ku mukristo mu mpa ikimenyetso cy'ukuri ikibazo si aho waciye ukora ibyaha ahubwo ikimenyetso wakwiye cy'uko wababariwe ni ikihe we yashyize mu mibare nk'umugore uzi ubwenge aravuga ati abo dukorana uburaya ni benshi arabo ducuruzanya imyenda arabo twambukana indege arabo tujyana Dubai dufite sisiteme tubikoramo ariko twe turi abahanga none ko nshimye mu ndoko ye bagenzi banjye ntibazakomeza kumfata nk'aho ngikora akazi kamwe nabo ubwo mvuze nabo none se raha urajya ngo tubigenze gute murampa ikimenyetso cy'ukuri ijambo bita cy'ukuri ni uko abantu bose bashobora kukurebera mu isura z'ibyo wagiye ukora kera ariko ni gushyiraho ikimenyetso cy'amaraso urarokoka baramubwiye bati muri iyi nzu yawe shakamo agashumi gatukura aka kantu niko ngira ngo dusengereho iby'uko icyo yanditse yacyanditse tuzabigarukaho ntabyo ndi bujyemo menya ngo n'ubundi yaracyanditse kikurengera ni inyandiko iyo ugeze aho uri bugwire n'ikikwica cyahageze bihura n'ijambo rivuga ngo umunsi nturagera ariko warapfuye ahubwo wageze aho uzagwa usanga ikikwica ntikiraza singe wahera kandi n'uwo kwica yari ahari ariko ikikwicisha ntabwo yari agifite ubwo se mvuze nabi rahabu rero ati ndabyumva murandokoye abahungu bati agashumi gatukura aha rero ngeze niho ngiye kugira ngo dusengere ntugasengerwe ibintu utumvishe kuko intego yacu ni ukugukura mu kaga tukwegereza imana ugakorera imana ntuzashiramo umwuka ejo wataha imirimo wakoze ikaguherekeza ubundi urugendo rwacu rurangira mu gushiramo umwuka dutaha ijuru wazaba umunyamahirwe ukazumva impanda ntuzapfa urupfu rwa kabiri rwo guhora kw'amaraso ngo bazi bakoze ngo kuki impanda yavuze ugasigara ngo nyabura najyaga kwa pastor Eric ngo ari uko nkurikiye mubyara wanjye ubaye my friend wizaba umutangabuhamya bw'uko itorero ryagiye agashumi gatukura
rahabati akashumi gatukura nibuke hahandi habanze akashumi gatukura yego none se kuki ntabaho icyatsi cyangwa umuhondo hoya ntabwo dushaka umuhondo ntidushaka yandi mabara turashaka ibara ry'umutuku risobanuye ko rahabu yigeze kumenya imana yigeze yakubitana n'isengesho rahabu yigeze kuyikorera rahabu yigeze kubatizwa rahabu yigeze gusenga yigeze gukirizwa mu kigo cy'abanyeshuri yigeze kuba umunyamasengesho ari umukobwa abaye umugore harashya yigeze kuba umunyamasengesho ari umusore abonye amafaranga abaye umugabo birarangira rahabu yarakigeze nabo baramubwira muri jimeri y'umwuka babona ko yigeze iby'imana ariko ubu tuvugana asigaranye imihango y'idini by'imana byagiye kuri barumva ati turashaka agashumi gatukura agashumi gatukura yego aragukonkobokeye ahereye hejuru impamvu yahereye hejuru ni rwo rwego yarageze ubu ni uwakagutuma uyu munsi wa none ngo ahera hejuru bamutuma agashumi hejuru yakurura turuwari agakurura amaprudence yakurura indi turuwari agasanga abo yafungishije baracyarimo yakurura turuwari agasanga abo yakujemo inda zashizemo mu nzu hejuru habanza abura icyamurokora aragaruka ati ahangaha ndiko tuyibuze baramubwira ngo hera hasi ku nyubako yawe ya mbere hasi mu kibanza hanyuma ugende ugahigahige turumva byanga bikunda utakabura ukurikije uko inyubako yawe imeze ari wo mutima wawe ari byo byumba bigize umutima wawe yamanutse hejuru ava muri bwa buraya ava muri bwa businza ava muri bwa bwomanza ava mu buniga ava mu burara amanuka mu banyamadini arakongwa buko umwana agira ibintu byose arenga aramanuka yibuka itangira rye ry'agakiza ry'urugendo aramanuka ajya hasi yibuka umukeka wa nijoro yibuka yigira umubatizo yibuka yorodani bamushyizemo arakurura arazamuka ajya guhigahiga akubitana n'umukeka adaheruka gupfukamaho akubitana n'isaha adaheruka gusengaho ya saa cyenda saa sita yaguye uruhumbu ngo asanga uwo mukeka watonze uruhumbu awuzinze arebye asanga agashumi karahari ariko kaguye uruhumbu yarakabonye aranezerwa aravuga ati nubwo wabaye utya ariko byibura ubonetse mu nzu yanjye nubwo wirengagije hari ibintu wakoze byatuma imana itakurekura 2024 nuwo wahaye amazi 95 96 19 2020 ako ni agashumi kagiye gutuma imana yongera kukugarukaho uwo wahaye amazi umushyitsi wakiriye uwo wategeye uwo wambitse impfubyi wagaburiye ukiri umunyeshuri uwo wambitse nubwo yapfuye hari abantu mwakoze imirimo abo mwabikoreye ntimukibibuka masengesho yabo aracyarira imbere y'imana niyo yaba yarapfuye umwenda wamwambitse uracyaguhamiriza imbere byateye imana kuguhagararaho rahabu yarakabonye arakazamukana abahungu bati uwo urakabonye ati ndakabonye nubwo gasa nabi kangiritse ariko ndakabonye umugore w'umuhanga aravuga ati rero nimumbwire icyo nzakamaza mbibutse ko bamugira inama mvuga ati rero rahaba kagashumi kure turakubwira ati ntabwo bishoboka kandi irembo mwinjiriyemo si ryo muri burokokeremo arababwira ati ndabacisha hano mu idirishya bifite ikintu bisobanuye yarababwira ati aya marembo yaciyemo ibirara yaciyemo ibyomanzi yaciyemo abakuramo inda yaciyemo abasambanya yaciyemo abicanyi yaciyemo abagome yakoze ubugome bwinshi cyane icyo biragaragaza ni uburaya ariko burya nta ndayigira impuhwe burya nujya no kuyigura uzaba uzi kuri kugura ikishe kumva volume yumvikanye arababwira ati muraca mu idirishya murabizi ko yafashe umugozi akazirika umuhungu umwe akamunyuza mu idirishya akamumanura agasigara awufashe usigaye agasigara aseka ati seka ariko nawe ndakunyuza aha abanyuza muri iryo dirishya arabamanura imigozi yombi ayifashe arababwira ati mumbwire aka gashumi ngewe ndagakoresha iki agifite ya migozi aramubwira bati gapfundike ku idirishya aho utunyujije uturokora natwe niho tuzarebera ikimenyetso abahungu baratashye bageze iwabo arabarekura aragapfundika ku idirishya hanyuma rero kubera ko byari byahuje n'igihe igihugu kigiye gutererwa aha bakora icyo yise afata telefone arahamagara anko mu bubiligi mu burayi abamutaye abamuvumye bageze bate ndabamenyesha ko mbakeneye buri wese akavuga ati nta mukobwa ko yagiye kera i kigali buri wese ko yagiye kera i burayi baraduhamagara tubwira ko habaye ikikumbi umwana yamaze gufata agashumi karababwira ati uyu munsi ni munyitabe mbafite inkuru nziza bose barahurira bava kure hafi na kure baraza bamugeze imbere arumva ati niki ati ndashaka kubabaza ko mwumva radiyo mugasoma ibinyamakuru nahe makuru muri kumva n'uwakubaza ari kumva ubu ngubu yewe turi kumva ko igihugu kigiye guterwa abandi turi kumva intambara igiye kuba abandi turi kumva hururu kuko bari bafite amakuru nyine y'uko israel igiye gutera erike igafata intuzi aha bati se hari ikizabarokora uwa mbere ati njye nabyaye umwana umwe uwa kabiri ati njye sinzongera no kubyara uwa gatatu ariko ati njye ndi singo ako murankurikiye ma uwa kane ati nta mpinja mfite uwa gatanu ati singe twita uwa gatanu ati ntabingora uwa gatandatu ati mfite amafaranga nyira mbuka inze isano guhita ntega indege nkagenda arahabati mutuze ubu se ko bavuze ko imipaka ifunzwe ubu mwanyura hehe arababwira ati nimwemere ko mbarokora kuko ninjye ufite icyo kubarokora nubwo mufite amafaranga ntimufite agashumi
nubwo mufite amashuri ntimufite agashumi nubwo mufite urubyaro ntimufite agashumi nubwo mufite ibikuruka ntimufite agashumi nubwo mufite akazi ntimufite iki agashumi ati mufite ibyo byose mufite amafaranga kuri akawunti mufite uburanga nibyo ariko nta cyabarokora gihari udafite icyakurokora na sida yaguhitana udafite icyakurokora buri kintu cyose cyakugeraho kikakubasha aberetse agashumi bemera kurokokera mu biganza bye singe bahera intambara yateye bakiri kwa Rahabu bibiliya iravuga ngo baramubwira ngo umuntu wese muzaba muri kumwe tuzamurokora kandi utazaba ari muri iyo nzu ntabwo amaraso ye tuzagira gute tuzayabazwa tugiye gusenga imana ibampere umugisha turi ku mutwe tuganira 2023 irabura iminsi ine agashumi warakigeze cyangwa waragataye none se ko wari ufite wagapfunditse he ikurokora 2024 kutazi ibizayibamo uwakurokora yahagarara kuki ubundi niyo devoire yanzanye naho ibyo uko yasohotse yikoreye umusaraba nzagaruka mbivuge hano no mu rugo ibyo ndabiretse banza umenye ko icyo yanditse yacyanditse sibyo ibyo mubire ko abanza bakirane n'inyandiko twebwe twakomeje ikitureba ni agashumi hanyuma nkakubaza uragafite cyangwa waragataye ni amasegonda tuguhaye nusanga waragataye Rahabu karamwahagije kugira ngo akabone subira inyuma gatoya wibuke itangira ryawe ry'urugendo urebe aho ugeze uyu munsi imyaka yawe ufite n'igihe ukirijwe imana igufiteho uruhare rungana iki 90% mu by'umwuka nusanga agashumi baragataye ugasanga warakigeze cyangwa ugasanga nta nako watunze urahaguruka mu kinyabupfura nk'umuntu ubabajwe n'uko igihugu cye cy'umutima cyatatswe kigafatwa kandi ufatanywe mpiri ufite ibintu nawe uzi none uwiteka mu rwego rwo kugira ngo wambukane agashumi my friend ntabwo uzaba ku rutonde rw'abazicwa na virusi ntuzaba ku rutonde rw'abajya mu kabari ngo bakabe muko bifuza ariko kubw'agashumi no kurokora ubugingo umwana w'umukobwa yafashe agashumi mbere y'uko arekura abahungu arababwira ati nange ubw'agashumi nkabonye nimureke mbahanurire harababwira ngo ntimusubire inzira mwanyuze mugende mu misozi mumara y'iminsi itatu kugira ngo ababagenza niba bashaka ntibazababone mwibutse ko iyo wabonye agashumi n'ibihe wahoranye birongera bikagaruka niwumve ko igihugu cyose uherereyemo nimba udafite agashumi kikurengera nta gihari ukeneye ikimenyetso cy'ukuri gituma n'abanyamahanga bamenya ko ukijijwe ukeneye ikimenyetso cy'ukuri gituma bose ugukoresha kubaha ukeneye ikimenyetso cy'ukuri gituma ukuyoboye wese akubaha ntabwo kuba ufite amashuri ufite kumenya ururimi ruturi kwirukankaho byaguhesha kurokoka ku munsi mubi 2024 hazarokoka ufite agashumi ikimenyetso cy'amaraso kandi aho uzagipfundika intambara zose baramubwiye bati tuzatangaza amakuru ko abarwanisha amahembe n'ibitega n'ibirozi aho uzabona agashumi gatukura ku idirishya ry'uwo muvandimwe iryo hembe ntacyo rizagutwara ababuruzi ntacyo bazagutwara kuko ni ikimenyetso cy'uko uri ku rutonde rw'abagomba kurokorwa ndashaka ngo uhaguruke bitekerezeho si uguhubuka mu gupfa guhaguruka muhagurukire ibintu mwamaze gufata iki icyemezo nimba wumva hari agashumi watakaje ukumva nta nako wigeze uzamo gupfukame hari abagusengera imana kuko ndahamya neza ko uyu wa gatatu ugiye kuza ntabwo uzi aho uzaba uri ariko birashoboka ko isengesho uri busengerwe imana ishobora kukugaruraho ikimenyetso cy'amaraso ukaba ku rutonde rw'abagomba kurokorwa mwibuke ko umunsi imana ijya kunyura muri egiputa yarababwiye abisirayeli ngo mushyire inkomanizo ku nkomanizo z'imiryango mushyire ikimenyetso cy'amaraso n'iyi ndaya zose zo muri uriya mugi zibikora zari kurokoka ariko kuko nta yerekwa bari bafite barapfuye umurimbuzi abagezeho barapfa barashira ariko abacu bari bafite icyo kimenyetso cy'amaraso ngo nta n'imbwa zigeze zibamokera numenya agaciro k'iri jambo ukavuga ngo agashumi ni amaraso ya yesu biragaragara ko nigeze gukizwa ndabireka umurimo nakoraga si bo ngikora uyu munsi wirirwa uzerera ntugira aderese ntugira aho ubarurirwa aha ntibaguhiga buro aho uri ntibakwakiriye nta rusengero ugira hano ntubatije nturirimba ntucuranga uza kuvumba ibyo baguhanurira mwibutse ko amasezerano ari abiri hari amasezerano yo mu ngobyi hari n'ay'inyuma y'ingobyi ay'inyuma y'ingobyi ni imiruho muzahinga mu biri byura muzacukura za tuwarete muzanyonga mupfe mutaganga ariko ayo mu ngobyi n'imbere muzarya icyo mushaka cyose kandi muzagubwa neza
habgo nsaba guhanurira ho iherereye ariko wibuke ko amasezerano arabi muri Eden yaravuze imaze no kubirukanira avuga iri kuvuganira nawe inyuma cyangwa uracyarima imbere niki wakoreraga imana waretse gishobora gutuma igutuma gashumi wakurura ugakurura ibindi utagomba gukurura isaho wasengeraga urabizi ko yiretse n'ubukuza no gucungana ngo umwaka udashira ntagiye mu rusengero wasubije ibintu mu mwanya igutabara ikabona inzira inyura igutabara mutambuke mwipfukamira ara kwitapi dusenga imana hanyuma bene wacu bari hari hakurya mushumba nasenga arabaturaho amagambo yo gukomera namwe turabatangariza ko aho muherereye hose mukeneye agashumi kabarokora 2024 ayo mahanga murimo yaguyemo benshi hari abana bambutse bagafite bahageze bakarambika hasi hari abambutse bagafite bahageze baragata hari abambutse bagafite bahageze bibagirwa iby'Imana turimo turababwira ngo 2024 kurokoka ni uko ufite ikimenyetso cy'uko uhagaze mu ruhande rw'Imana Kizamagara yawe mbere yuko ujya gutekereza ko papa wawe ari umupagani mbere yuko ujya kwibaza ko mama wawe naba ari umusinzi mbere yuko ujya kuririra muri umuna wawe nusanga ufite ikimenyetso cya kurokora ugasanga impande ivuze wazamuka ugasanga ufite ibihamya by'uko Imana iri mu ruhande rwawe ndakwinginze uhagurukira uwo mubana Rahabu yamaze gukiza amagara ye aravuga ati reka mbanze n'isake ndebe ko nange ibyanjye mbyujuje aho Imana yampamagariye niho ndi ibyo Imana yansabye gukora nibyo nkora ko nari umuhanuzi ndacyahanura ko nari umuririmbyi ndacyamuririmbyi nanese kusigaye wicaye wari umuntu ukora umurimo w'Imana ukaba waraguye isaha kutagira aho barurirwa umwanya wahozemo uri monde usanga ukwiriye gukiza amagara yawe urahaguruka usanga abandi hari hanyuma nusanga ufite agashumi uhagurukira uwo mubana utagafite wibutse kubanya n'umuntu udafite agashumi nabwo wasomanye ari ntibyakorohera umwana wawe yagatakaje aho wagarukira nawe urahaza ubanya n'umuntu udafite agashumi yagataye akakibagirwa utekereza ko wowe gutirimuka bizakora niyo mpamvu Rahabu yigira inama ati data na mama basaza banjye bari umuntu abaye nabo bari mu bantu batuma ntarokoka mwanyemerera mukandokorera bene mama ariko yabanje kuvuga ati njye ubwanjye Rahabu ni mu nkiza na bene mama wenda ndajya ntabasengera none wowe ufite agashumi ntuzahure n'uwagataye ngo mubane mu nzu nangwa ngo umukodesha atakagira tugiye gusenga ndabingenze muhaguruke dusenge ibyo kwiyikorera umusaraba tubireke haleluya agasomi karatuganjije ufite agashumi waragataye ntabwo batije mu mazi menshi haleluya nta aderesi ufite usengeraho baraguhanurira ariko amasezerano baguhanuriye ntagira aho asohorera ntugire urusengero usengeramo ntugire umushumba ugushumbye ibyo birori bakubwiye bizasohorera he namwe nimushyire muri analize mwiyaranje muve mu rungabangabo ariko umwana wese narizwe n'uko ibyo yagombaga gukorera Imana atabikoze 2023 hanyuma muhiga imihigo mu mitima yanyu mubwire Imana ngo nuturokore uyu munsi 2025 uzadushaka tubone aho twakwimye igihe twebwe turakiguhaye nimunyemerere dusenge bantu turi hanze bagenzi bacu mwadukurikiranye tugeze igihe dukeneye agashumi amahanga murimo abana benshi nabibabwiye bahasize ubuzima hari uwahagurutse aririmba hari uwahagurutse asenga ndazi neza kugira ngo mubone aho muririmba n'aho musengera biragoye ariko agashumi kayi kagumane no muri ofisi ukagire uwo muzungu niyo yakwataka uzamubwire ko ufite ikimenyetso cy'amaraso nimwubaha imana aho muherereye mukayubahisha nayo izabahagararaho izabimana mu byago no mu makuba imana izabimana basore benshi muri kumwe mudukurikiye hari abo mwiganye bamaze kwicwa n'itabi bagore benshi mwambukanye bamwe bari gucuruza amagara yabo ariko kuko mwebwe mwakomeye ku gashumi nimukomere imana iri kumwe namwe nimuhagarare kigabo imana izabahagararaho nimuhagarare mushikamye imana izabahuranira ntabwo izabatanga mu maboko y'abapagani murwanirira imana aho muri natwe mu rwanda turi kuyirwanirira ishaka imana ntikabura icyubahiro mu mahanga mwibuka yo mwasenze mana nudukura inaha mana nutugeza mu masezerano mbibutse ko mwahagurutse imana yavuze mwahagurutse imana yavuze mwahagurutse imana yavuze n'uyu munsi ni murwanda ishaka nimuyirwanirire ahagaragara n'ahatagaragara muri ako kazi ka buri munsi nimubere imana amaboko murokore bene wanyu
mwibagirwe ko muri abanyarwanda kazi ntimwibagirwe ko muri abanyarwanda nta wankurikira runo rurimo atarwumva wibutse ko yakwambukije ari nayo yanakugarura ariko simbi kwifurije ahubwo rwanirira imana ishaka ubwira imana ngo Canada ndahakubereye ubwira imana uta Amerika ndahakubereye ubwira imana uta Australia ndahakubereye ubwira imana uta Belgique ndahahagaze natwe abanyarwanda turahahagaze Kigali tuyihagazemo turi kurwana ishaka nimwihangane mukomere ndabizi ko ibibagerageza ari byinshi ariko nimubere imana amaboko kugira ngo ibashe kurokorera benshi mu biganza byanyu urakoze Yesu imana ntikabura icyubahiro muri aho ngaho mwagize umugisha mumenya ururimi mubasha kuvugana n'abo bazungu mubasha kuvugana n'ayandi mahanga nushaka umuganiriza ari mu modoka nushaka umuganiriza ari bosi wawe umwibutse ko kurimbuka bitazareba kategori umwibutse ko kurimbuka bitazareba amashuri ndazi neza ko ururimi muzavuga bazarwumvamo imana izababagabiza nimubasha gufata agashumi neza ngaha barababwira ngo ndabizi ko igihugu imana yakibahaye namwe igihugu imana yarakibahaye banyarwanda imana yabagabije isi nimuhagararira imana muyibera abagabo muyibera abagore bashikamye muyibera abasore batayandagaza namwe izabarwanirira ahagaragara n'ahatagaragara reka ninginge mushumba aze yingingira imana kandi ahuri nawe udukurikiye ca bugufi mu mutima wawe ubwira imana ngo witeka agashumi naragataye sinzi igihugu watayemo agashumi sinzi hoteli watayemo agashumi sinzi ofisi watayemo agashumi sinzi telefone watayeho agashumi ntabwo nzi Herode wakugenzeho ariko ntunyemerere uyu mwanya unyemerere dusengane iri teraniro imana ikwambutse 2024 ufite agashumi ufite ikimenyetso cya kurokora mu bazagwa bakindutse ntukabemo ahubwo imana yongera ikwagurira imbago kandi gukoresha abandi batinye imana amahoro ibambera umugisha karimo no gusenga mushumba mana mu izina rya Yesu uri imana nyiri imbaraga ela so test bin shine e wili tango wa sagala force rengera ubwoko bwawe wongera ubese imana ije kugira ngo batungahe ubabarira bacu baraha ubabarire n'abari hariya imbabazi zawe zibagerereho bose ngo tuzirikire agashumi ongera twegurira agakiza ongera duhagurukirize imana ongera duhagurukirize ubusisha bw'agakiza uzavuga izina rya wawe shila se kope tregema babarira abasore mana babarira abagabo babarira abagabo urakoze ko tubabarira abakobwa babarira abana bacuruza abanyabyaha shira mu gitabo cy'abanyabugingo uyu mwaka tubambukana imbaraga nshya tubambukana agakiza gashya kandi zongera kuneshwa ukundi kuko twese icyo dushyize imbere n'ubugingo buhoraho ndagushimiye ko twambukanye umwaka imbabazi imbaraga nshya gukomera kunesha no guhamya mu izina rya Yesu amen Imana y'amahoro ibahe umugisha reka dukomere imana amashyi